Shalom bene data, ndashimira Imana yuko yongeye kuduha aka kanya ko kugira ngo tuganire ku ijambo ry'Imana. Uyu munsi turabona ijambo ry'Imana riri muri Samweli wa mbere igice cya 15 duhereye ku murongo wa 10 tugeze ku murongo wa 23. Hano turabona ukuntu Samweli na Sawuli bagiranye ibiganiro, ariko tubona ukuntu Imana yagiranye ikibazo n'umwami witwa Sawuli bitewe n'uko atumviye iby'Imana yamutegetse. Rero reka dusabe Evangelist Goreti adusomere, noneho adusomere kuva ku murongo wa 10 kugeza kuri 23, noneho twumve iki Imana ivugana natwe kuri iyo ngingo. Reka dusome mu izina rya Yesu. Samweli wa mbere ibice 15 guhera ku murongo wa 10. Umutwe w'amagambo uravuga ngo Samweli ahanira Sawuli ko atumviye itegeko ry'Imana. Umurongo wa 10. Bukeye ijambo ry'Uwiteka rigera kuri Samweli, aravuga ati, nicujije icyatumye nimika Sawuli kuko yateshutse akanga kunyoboka, ntasohoze amategeko yanjye. Samweli abyumvise ararakara, akesha ijoro atakambira Uwiteka. Maze Samweli azinduka kare mu gitondo ngo ahure na Sawuli. Babwira Samweli bati, Sawuli yasohoye i Karumeli kandi yishingiye urwibutso, nyuma arahindukira arakomeza amanuka i Gilugali. Hanyuma Samweli asanga Sawuli. Sawuli aramubwira ati, Uwiteka aguhire, dore nasohoje itegeko ry'Uwiteka. Samweli aramubaza ati, ariko uko gutama kw'intama kunza mu matwi no guhogerana kw'inka numva bigenda biti? Sawuli aramusubiza ati, bazivanye mu Bamaleki, kuko abantu barokoye inyamibwa z'intama n'inka z'indatwa ngo nizo gutambira Uwiteka Imana yawe, naho ibindi byose twabirimbuye rwose. Nuko Samweli abwira Sawuli ati, ba uretse nanjye nkubwire ibyo Uwiteka yaraye ambwiye iri joro. Aramubwira ati, vugire. Samweli aravuga ati, mbese nubwo wigayaga ntiwagizwe umutware w'imiryango ya Isirayeli? Uwiteka ntiyakwimikishije amavuta ngo ube umwami wa Isirayeli? Kandi akagutuma muri urwo rugendo akakubwira ati, genda urimbure rwose ba banyabyaha b'Abamaleki, ubarwanye kugeza aho bazashirira. None se ni iki cyaguteye kutumvira Uwiteka ukikubitira iminyago ugakora ibyangwa n'Uwiteka? Sawuli abwira Samweli ati, ariko kumvira numviye Uwiteka. Nagiye muri iyo nzira yanyoherejemo, nzana Agagi umwami w'Abamaleki, n'Abamaleki ndabarimbura rwose. Ariko abantu nibo benzeho intama n'inka zarutaga izindi ubwiza mu zarimburwaga, kugira ngo babitambire Uwiteka Imana yawe i Gilugali. Samweli aramusubiza ati, mbese Uwiteka yishimira ibitambo byoswa n'ibindi bitambo kuruta uko yakwishimira umwumviye? Erega kumvira kuruta ibitambo, kandi kwitonda kukaruta ibinure by'amasekurume y'intama. 23. Kuko ubugome busa n'icyaha cy'uburozi, kandi n'udakurwa ku ijambo asa n'uramya ibishushanyo na terafimu. Ubwo wanze ijambo ry'Uwiteka, nawe yanze kuba ku ngoma. Ijambo ry'Imana hano riratwereka yuko hariho ibintu bibiri: hariho kumvira ijambo ry'Imana, hari no kumvira amarangamutima. Sawuli yumviye amarangamutima ye, yirengagiza iby'Imana yamutegetse gukora. Imana yo iri kubwiye ngo kora iki, ugomba kugikora 100% uko yakigutegetse. Iyo ukoze igice cy'ibyo yakubwiye, biba bihwanye n'uko utayumviye. Hariya rero turabona yuko
Imana yategetse Sawuli iramubwira ngo agende arimbure Abamaleki bahangaga Abisirayeli barimburane n'ibyabo. Noneho we agezeyo aho kugira ngo akore iby'Imana yamutegetse, akora iby'amarangamutima yamubwiye, abona izo nka, abona izo ntama, ndetse afata mpiri uwo mwami aramuzana. Ahabonye Samweli aramubwira ati numviye Uwiteka, ariko ngo Samweli yaraye atakambira Uwiteka, ahari ngo Imana ibabarire Sawuli, ariko ati nanjye umva icyo Imana yambwiye. Yamuhishuye ko yasuzuguye Uwiteka, atumviye iby'Imana yamutegetse, akora ibinyuranye n'iby'Imana yamutegetse. Mwene data unyumva, ndakubwira yuko ijambo ry'Imana iri ngiri dusoma, iki gitabo cy'ijambo ry'Imana kiba kirimo amagambo y'Uwiteka. Imana ibitubwira ibyo tugomba gukora kugira ngo duhabwe umugisha. Imana ibitubwira ngo tuve mu byaha. Imana ibitubwira ngo dukore ibyaduhesha amahoro. Imana ntabwo yifuza yuko twamererwa nabi. Imana yifuza yuko nituyumvira tugubwa neza, nituyumvira tubona umugisha. Hari n'ahandi muri Matayo 6:33 haravuga ngo mushake ubwami bw'Imana no gukiranuka, ngo n'ibindi byose muzabyongerwa. Iyo turebye rero hepfo hariya umurongo wa 22 na 23 havuga ngo kumvira biruta ibitambo. Uyu munsi ushobora kuvuga uti njyewe ngiye gukora ibintu bigaragara ko ari byiza mu murimo w'Imana, nitange, ntanga umubiri wanjye, ntanga ibyanjye. Ariko nubwo utanga ibyawe n'umubiri wawe kugira ngo ukore imirimo y'Imana, ariko ugasanga hari icyaha cyakunaniye kureka, hari icyaha kikurimo Imana yakubwiye ngo ukireke. Hari imico Imana yavuze ngo uyireke ituma itakwishimira. Noneho ukavuga uti ibyo ngibyo reka nkomeze mbikore, ariko noneho nkora ibyiza birebwa n'abana b'abantu, noneho ahasigaye ubwo Imana ibindi zabyirengagiza, izambabarira. Tujya tubibona n'abantu, ugasanga wacumuriye umuntu wamukoreye icyaha, aho kugira ngo uze umusabe imbabazi uti mbabarira, ahubwo ugasanga urimo kumuha ibintu bimeze nka kado, nk'ibintu bimeze nko kumuha impano, kugira ngo bise nkaho bisibanganya cya cyaha mukoreye. Ariko icyakabaye cyiza, nk'uko Imana idutegeka, aravuga ngo nujya gutamba igitambo ukabona ufatanye ikibazo na mugenzi wawe, genda ubanze wikiranure na mugenzi wawe. Numara kwikiranura na mugenzi wawe, noneho ukunde ugende utambe. Icyo kintu urakivugaho iki Evangelist? Imana ishimwe. Ijambo ry'Imana ni ko ritubwira ko mbere y'uko utanga ituro ugomba kubanza kwikiranura na mugenzi wawe. Ibyo rero ni muri bimwe bidufasha kumvira Uwiteka Imana. Tuba tugomba kumvira iryo jambo kugira ngo na rya turo ryemerwe. Kumvira Imana rero biruta ibitambo. Hari abantu benshi bimiriza ibitambo imbere, akavuga ati ndatanga ituro ryanjye, ndatanga igitambo ku Uwiteka Imana, ariko ntiyite ku gukiranuka. Imana yo ireba ku gukiranuka kwawe, yita ku kumvira. Niba Imana ishaka kureka ikibi, ugomba kwitandukanya na cya kibi ukakireka, nibwo uba wumviye Imana. Ariko igihe ukoze ibinyuranye n'ubushake bw'Imana, ukibwira ngo uzatanga ibitambo, usa nk'uha Imana ruswa, ntabwo Imana ihabwa ruswa. Ntabwo Imana ikeneye ibyo bitambo byawe bivanze n'ibyaha. No kuyikorera, tugomba kuyikorera twumvira. Niba uri n'umuvugabutumwa, vuga ubutumwa, ugabura iby'Imana ariko ukiranuka. Niba uri n'umuhanuzi, vuga iby'Imana yakunyujijemo nk'uko biri, ariko ubikore unakiranuka, kugira ngo nibura na za mbuto abantu bakubonaho, koko babone ko ari imbuto z'umuntu ukiranuka, z'umuntu wumvira Imana. Ariko iyo utumviye Imana, ukakorera Imana ubivanga n'ibyaha,
ntacyo biba bivuze imbere y'Imana. Ntabwo Imana izishimira bya bitambo byawe cyangwa ngo yishimire umurimo wawe uyikorera. Wowe uba wibwira ko ariyo ukorera, ariko igihe ubikora ubivanga n'ibyaha, ntabwo rwose Imana ibikubara mu bakozi bayo cyangwa mu bana bayo bayumvira. Rero tugire umwete wo kumvira Uwiteka Imana. Ibitambo ntaho bihuriye no kumvira Imana. Kumvira Imana nibyo Imana yimiriza imbere kuruta ibyo bitambo. Imana iguha umugisha. Rero Sawuli uyu nguyu tubona ahagarariye abantu n'umuntu wibwira yuko gukora imirimo, gukora ibyiza, gukora ibirebwa n'abantu, bakavuga bati cyo kora uriya muntu arafasha, uriya muntu akorera Imana, uriya muntu avuga ubutumwa, uriya muntu agira neza, ariko akaba hari icyaha cyamunaniye kureka kirakaza Uwiteka, gituma Imana itamwishimira. Nk'uko Imana itishimiye Sawuli bigasoza akuwe no ku ngoma, uko niko Imana itanezererwa n'umuntu wishingikiriza ku byo akorera Imana, wishingikiriza ku byiza akora bifatika birebwa n'abana b'abantu, ariko Imana yamushaka ikamubura. Imana yamushaka ntimubone, Imana ntimunezererwe. Ibyo byaba ari akaga, byaba ari agahinda. Uyu munsi wa none rero dushoje tubona yuko ngo kumvira Imana biruta ibitambo. Hari ikindi nshaka kongeraho ku kintu pastor avuze. Abantu bimiriza ibitambo imbere, abantu bashaka kugaragara imbere y'abantu ko bakora ibyiza, nyamara ngo Imana yabashaka ikababura. Icyo nicyo kibazo dufite uyu munsi mu itorero. Ugasanga umuntu ngo kuko afite amafaranga akigira uw'imbere cyane, agashaka no guhumisha abakozi b'Imana ubwo butunzi bwe, ngo kuko atanga ayo maturo, kuko agira atya akagura ibikoresho wenda mu rusengero, akumva ko ari cyo kizamuhesha ijuru cyangwa kizatuma Imana imwishimira. Nyamara hanze hariya arakora ibidakwiye, nyamara hanze hariya ni umujura n'igica, nyamara hanze hariya ni wa muntu utabana n'abandi amahoro, ni wa muntu w'umusambanyi, ni wa muntu ukora ibyangwa n'Uwiteka Imana, akibwira ko ibyo bintu, uko gutanga mu rusengero, mu nzu y'Imana, bizatuma Imana imwishimira. Ntabwo Imana yakwishimira igihe ukora ibinyuranye n'ubushake bwayo. Icyo tugomba kumenya ni uko Imana itishimira ibitambo kuruta uko yishimira umuntu uyumvira. Iryo ni ijambo rero ry'Imana ritumanukiye uyu munsi. Duharanire bene data, abumvishije ubutumwa mubitekerezeho cyane, duharanire gukora iby'Imana ishaka, duharanire gukora iby'ijambo ry'Imana ridutegeka, duharanire gukiranuka, duharanire gukora ibintu bituma Imana itwishimira. Erega Imana wayumviye, wayishatse, ugakora iby'Imana yagutegetse, nta kabuza na bya bindi, na ya migisha, na bya bindi, n'ibyo byubahiro, n'ubwo butunzi, ibyo byose wabibona. Rero uyu munsi ijambo riravuze ngo kumvira Imana biruta ibitambo. Imana ibagirire neza, ibafashe, ibahe gutekereza kuri iryo jambo. Musome icyo gice mucyumve neza cya Samweli wa mbere ibice 15, Umwuka Wera abayobore, ariko muharanira kurwana no kumvira Imana, kumvira ijambo ry'Imana. Musome ijambo muryumve, iby'Imana igutegeka gukora ubikore, iby'Imana ikubuza gukora ubireke. Imana ibagirire neza. Nitwa Pastor Nsengimana Sylvester na Goreti Evangelist. Muhongerwa. Telefone zacu ni 0782 635 nawe ni 0782473245. Izo telefoni tuzibahaye kugira ngo nimukenera kutuvugisha mujye mutuvugisha, kandi ubu butumwa tuba tubwiriza no kugira ngo dukore inshingano z'ibyo twahamagariwe. Wumvishije bwagufashije wabusangiza abandi. Imana ibagirire neza, Imana ibafashe. Shalom.